Inyumvira ngabo imwe yanze kunywera ku migende yo kwa Mpanga, ngo inkongoro zo kwa muganga zirahavoma. Uzaza urebe ngabo yica abagome, ikaramya abagabo, ikaremereza n'abaraye ku ruhimbi. Yari yanze kuryamira ikibero ngo batayirebera ikibega igasangura. Iye iye iye, data mubyeyi mwiza, rero nabonye ziriya mfura zikunda guseka, unkundire manze mbagane mbaramutse. Nabonye rwose bakunda kwizihirwa, mubyeyi mwiza. Ibyo ndabikwemereye mwana wanjye, kandi nzi neza yuko utajya untenguha. Koze urakabya rubyagije amarezi, bakumera amashyi n'impundu. Ubu rero impamvu mubona nabyibushye gutya, iwacu turi abatunzi, dufite impenda zikomeza kumpendamenda maze nkagenda nkabyibuha. Mpindukire muri wese n'aya mabuno n'ayanjye. Reka mbanze mbabwire agakuru k'uriya mugabo Jean Claude. Jean Claude rero amaze iminsi yaranze kurya, yaranze kunywa, aragenze bite? Arangije aramubwira ati: "Rero data mubyeyi mwiza, ndambiwe imfuruka, nkereye umufubika." Umubyeyi ati: "Kagera inkuru." Ati: "Uko mbona uku nguku, ndashaka uburenganzira bwo gukoresha inzana na bibondo." Umubyeyi ati: "Ye?" Ati: "Ndashaka yuko nanjye nava mu kirambi kugira ngo ntazaharambye bikantera kugumirwa." Umubyeyi atangira guseka, arishima, arasirimba, aravuga ati: "Noneho umuhungu wanjye yakoze." Ariko kandi nanjye aranga nambwira ati: "Ubwo numva imbavu zanjye tuzuye ngane." Ndamubwira nikana ku muyumbu byose birahari, denise.com. Yeah. Dore rubibi rubereye ibirori, intore zibereye guhamiriza. Mudahamagaza Imana ingoma nziza, bayihamagaje umurishyo. Induru ivugije bemera mihigo, mu gicuku n'iby'insengamihigo. Icyampindi, icyampindi cyandeshya cyanjyana cyageze ku muguruka wa Nyabirubaruba, ntimana ngihira ndaruye. Iye mubyeyi, zaraje zigeze rugende, zibonye ririya vumbi ryo muri uyu muhanda, ati: "Ntabwo nzamuka ahangaha." Ariko nzibwiye ko zije gukobwa gukwa Denise, zirangije zigiye imbere, ndazishorera. Umubyeyi, zageze mu rwuri rwanyu. Ikinani ngoma y'indamutsa ni umureke uhumuriza, ni umutagara bihubi n'amariza y'intora n'imboga bararezi n'abazereka inamati n'imana zicyuye na rukiha bigarama n'imfizi y'icyusa n'icyubahiro igira n'ingabo zahomboka zikavogera imbizi cyangwa cy'inyambo, bakayumva mu cyoko cya leta, ibuga zigahimbaza isibo, zigituruka mu byambo, zigashinga na kigezi, bagatumira nyirigira ngo ijye guhangura imbizi nyajya mu muhogo w'intwari rukarema, bakazambika inkindi ntagende mu isaguka, zigataha ishakaka ayo makombe ntashwe, zigashengera zose ntayo bashize amarura, zikamurekanwa n'ingoma ku muyumbu. Zose zikoze urugero rumwe, zirimo rugomba mbogore karatiri ibihogo atahiriza mu mahinguro y'umwuga byano. Rutagwabeze iminyaga inkuba yigira. Mwatanze amashyi mwamfura, mwatanze amashyi mwamfura. Zirimo izikamirwa abana zikabarinda kubyibuha amatama gusa, zirimo izikamirwa abasaza zikabarinda gususumira, zirimo izikamirwa abakecuru zikabarinda iminkanyari. Abatutira batongana ngo ntibaturana. Imbe abakobwa bahishana na runyazi irimo Shirwego na Rwiyamirira, ejo bundi rumenera ngo bizahema. Mubyeyi mwiza rero, kubera mbona umugabo nyagihe asigaye adutwazanya igitugu, nagira ngo nkundire ubundi twagataramye agati kagaturika kandi kakamera kandi kakaza gushibuka, tukongera tukaguma gutyo bikaza kwitwa inkera. Ariko rero mubyeyi mwiza, banza mu ruhanga, iyi niyo nkomoko y'inganzo. Aha rero wagira ngo ntazavaho nzimuza, ahubwo nzazimize yewe. Ngwiye ruti rutiga umugabo rwanzunga ya Uretse gato sha, uretse gato mwana nshimira umusaza. Mubyeyi rero, niyo mpamvu mubyibuha munywe byiza. Ariko reka mbanze mbabwire, umubyeyi yanyihereye fanta, arangije arambwira ngo aya ni amagambo y'impine, ngo twamenye ko iwanyu mubyara abasore beza, natwe tuzajya tubyara abakobwa muze mu batware. Arambwira ngo iyi fa ivuga fiyanse, arambwira ngo iyi a ivuga amagambo, arambwira ngo iyi ta ivuga turi babiri, arambwira ngo iyi na ivuga nakubwiye, aravuga ngo iyi a ya nyuma iravuga ngo arasohoye. Murakoze mubyeyi, nuko nuko. Ariko mbona arimo cyitwa nirungu n'umusirikare mukuru rwanya ibigomba mbagimbaga kirenga cya mutaka kitatira cya mutabazi gateka umukogota, inzovu y'imirindi, inzovu y'igituza, inzovu rwahunga n'ikirigita cy'amacumu. Umubyeyi mwiza sindebwa n'imbeba. Dore n'iyi nkoni ikebura ba rushimusi, banza uyiheshe umugisha. Nakubitanye n'akagabo gashaka kunziga ndayikanoba. Umugore atunyiciye umugabo, nti nta mugabo wagira ngo uriya ni akagabo, umuntu uca n'inkoni nk'iyi ngiyi dukirana. Urakoze, umaye kagakora. Usomye iyi ngiyi rero ntabwo ajya akorakora, ahubwo arakora akenda gukorakora. Iyo ruti ruziga umugabo rwanzunga ya runihura yitwaza. Urakaza neza sha.